Afite guseka. Cyasha we. Karame. Sha nkufitiye inkuru, boye nkubwire inkuru, hari inkuru nyinshi. Tare zaza. Umutima wanjye. Kagira inkuru. Ngo nkubwire. Nkufitiye inkuru. Izo nizo mba nshaka. Nimba izo nkuru warigeze uzimenyaho. Izo nizo mba nshaka. Urazikeneye. Ndazikeneye n'igisa nacyo ndashaka kugikora. Hari inkuru nyinshi mfite. Hari izishimishije, hari n'izibabaje. Hera kuzishimishije we, bibabaje se kuri uyu munsi ko numva ntabyo nshaka. Izishimishije. Ubu ngubu izishimishije kuri wowe. Ni uko usigaye uteka igikoma kiryoshye, sibyo? Ukaba uzi gukaranga neza noneho muri iyi minsi wisubiyeho. Ibyo umbwiriza ndakaranga. Ubu njye ndishimye cyane, ndishimye cyane. Ngaho ubuhunga, ngaho iki? Oya rwose ubu naguhaye amanota. Ubu ndateka abantu ati ngwino urore. Rwose nijya uteka abantu bakavuga ati kabisa. Ahubwo reka nkwereke, ndangira akazi njye gukora ahandi. Noneho ubu guteka narabimenye, ubu nta kintu natazi. Na murumuna wanjye rero njye ntabwo nshaka ko uzava mu rugo utarashatse. Ubwo rero mpa amafaranga. None se nturya ukananywa, hari inzara igikwica se? Reba ukuntu umaze kungana, reba amatuza se. Ibyo byo wibitinda. Wagira ngo usigaye uterura. Ureka nkubwire, nsigaye nterura ritera hajya nayo wabonye hajya mu cyuma. Rero nkubwire, ugiye ahantu hatari ibiryo nka biri, wahita uhinduka nka sikirati urayizi. Ntabwo byari ndayizi. Akantu nyine aho kugira ngo mbe gutya, ahubwo reka nkubwire. Nanambira hariya mu rugo n'ubundi nta myaka 100. Ahubwo njyewe ubu ndimo ndaguha amanota 89%. 89%. Kugira ngo nzayizuze neza nzakuzanira inyama. Nizimara kuhagera uzazana iz'akabenzi, utazazana iz'ingurube. Ingurube buriya ndayanga, ariko nkunda iz'akabenzi. Akabenzi wanga ingurube, ariko nkunda ziriya nyama z'akabenzi. Baravuze ngo wabaha inyama z'akabenzi ziryoha, ariko iz'ingurube numva ngo wapi ntago zirye, ariko iz'akabenzi zo ndazishaka. Tuzo gake. None se inyama akabenzi umushe kava he? Inyama akabenzi kava he? Narumvishe ngo nimba ari hepfo babaga akabenzi, ariko utazazana inyama z'ingurube ndazanga. Cyangwa se ngo habaho inyama za ngo zinuza bita ngo nimba ari kosho. Izo nyama nazo ndazishaka, ariko utazazana iz'ingurube. Hanyuma rero reka nkubwire, noneho ushaka akabenzi k'akazungu, akabenzi k'akirabura ngako k'akazungu. Noneho rero neza maze kumva ikintu wanga n'icyo inyama, maze kumva ikintu wanga n'icyo inyama. Inyama izo ndazikunda. Ngiye kuzagenda kubera ko ingurube n'akabenzi bifitanye isano. Ngiye kuzagenda noneho ntuzane akabenzi, ariko kugira ngo utazamenya neza ko bifitanye isano nzakuzanira inyama z'akabenzi, ariko nashakaga kuzazana akabenzi kuzuye neza. Ibyo ngibyo namara kuzana akabenzi kuzuye sasa narangiza nkakaguhereza ukakibagira. Ibyo nshaka muri iyi minsi hari n'icyana ndi kujya kwipefekegera ahantu nahita nyibwira tukaza tugashyira ako kantu ni sawa. Utazazana inyama z'ingurube yambwiye ko nawe atazikunda, hanyuma uzazane iz'akabenzi. Aho ngaho turi kumwe 5 kuri 5. Yewe icya mbere ni inyama, nazana iz'ingurube nazana iz'akabenzi, si bizaba ari sawa? Iz'ingurube nanone wapfa uzazana iz'akabenzi. Ntacyo tuzabyita gutyo, tuzabyita akabenzi, ariko bifitanye isano. Cyangwa se ntibizagutungure. Cyangwa se nanone reka nkubwiye, nubure inyama z'akabenzi uzazana itako ry'inka, ariko nanone utazazana inyama z'inka, ahubwo uzazana itako ry'inka. Hanyuma izo nyama nazo ziraryoha pe, cyangwa umutima w'ihene nanone ntuzane ihene. Izo nyama burarega nizo njyewe uri kununga. Buriya uzi yuko nsigaye njya kwa Mucuma bakampa amabya y'ingurube. Ari nako y'akabenzi, ingurube yo ndayanga. Ariko wivuyemo rekera. Oya nari mvugishijwe kwana ni bubwa ko nanga ingurube. Ariko ibintu wangura urabivugishwa. Ndabivugishwa kwa ko mba norokesha kenshi na kenshi. Umuntu ibyo akunda ari byo akunda kuvuga cyane. Burangera burareka nkubwire, ibyo nanga nibyo mvugishwa. Buriya njye reka nkubwire ntacyo inyama z'ingurube reka wowe icyo ukunda icyo giye kuzazana noneho nabona akazi gakurikirane nkomeze neke igikoma nkomeze neke ibiryo ibintu bibe good fine noneho ujye uvuga ati kabisa nanjye rero ibyo bintu nibyo nshaka. Iyo si inkuru nziza nkuzaniye ako kantu ni sawa ahubwo kora ewana ahubwo na murumuna wanjye ewana iyo ni faveri noneho ugiye kunkorera ibyo none urabona igihe wari urepfiriye ngira ngo wahuye n'ishuri pe. Niyo mpamvu rero ugiye kuzakuzana ikintu ukunda noneho ibyo nshaka ku buryo nzavuga ati no mu mateka rero mbidi inkuru irababaje pe. Umva rero inkuru ufite uzi ko inyama z'akabenzi tuzi ibyo ako twakaretse iyo nuza twayivuyeho noneho inkuru ibabaje ntuzane uzi ko wa mukobwa ambwiraga ko ugiye kuzajya gutereta noneho byarangiye bamutwaye hanyuma ukazana ikiro cy'akabenzi hajya wari uri kumbwira kandi uzajya gutereta ugira ngo aracyari usange uzatereta se wa mukobwa nyine nakubwiraga ukambwira ngo uzajya kumutereta ndamwibutse muri iyi minsi wo kwa Mafuru kiriya kigabo kivuga nawe umukobwa nsigaye naranamwanze hanyuma se byagenze nsigaye naranamwanze uzi ukuntu yakundaga abasore nawe harimo ubuhungu bwigeze kujya yamambere barabutibikanye kamwe kavuye ngo nimba karabonye ngo ari umuzimu ngo nimba ari iki niyo mpamvu njye nahise nahugura ntabwo nasi waramwanze nuvuga iyo nkuru n'ubundi nta kigutwaye hari n'indi nkuru ufite ariko yo ni danje noneho si inkuru ufite uyu munsi umanza arizo ziri bwangaburire dore n'amasaha yo guteka arageze aho muri inkuru nziza se zirakurema agatima byose reka ndanashonje niyo yayo noneho burya wari zuriya mukobwa birangiye uhita ubona undi wo guhita uterana ako kanya wateye inda oya ntabwo nateye inda ahubwo nahuye n'umuntu ufite ikibazo cy'inda nkundana nawe natabizi cy'inda afite ikibazo cy'inda noneho nkundana nawe natazi ko afite ikibazo cy'inda noneho abantu bakajya bavuga ati ariko uriya muhungu ashobora kuba ahararanye n'uriya mukobwa ashobora kuba ariwe wamuteye kiriya kibazo cy'inda ye n'inka bimenye kubera n'ubwana babukiyemo nyine tukiri bato n'iki ibindi bimenye noneho umuntu avaho indi itangira kugaragara mbona nyine ko atwite maze kubona ko atwite ndavuga ati ntabwo byari sawa nta munsi n'umwe nawe nari naryamana natinye no kumwaka n'akabizo ndavuga ati ibintu rero ntibyavamo mpitamo katebunina ntabwo tukiganira abantu babivuga babikuye he babonye gusa oya uzi ahantu se babikuye ni ukubona ni nk'uko nyine wabona n'umuntu umuhaye abantu babona muhagararanye ariko uriya mukobwa iranda afite ushobora kuba ari uriya muhungu kuko ndabona bahararanye muri iyi minsi ibintu bigahera aho ngaho ugasanga kibaye ikibazo banza utege amatwi wumve wasanga uri kwidefanda ari wowe warabiguteye inda umva ngewe kugira ngo mbyemere neza inkuru mbwiye ngo umukobwa yahise umureka kubera ko wumvise afite imico mibi yego nibyo waramuretse ko nyuma yaho mbere yo kumureka ibyo byose iyo nkuru itarigeze iza ikaza nyuma y'uko wari wararetse umukobwa uzi impamvu se inda yatangiye kugaragara abantu baravuga ati uriya muhungu agendana n'uriya mukobwa ashobora kuba ariwe wateye uriya mukobwa inda ndangije rero ngewe mpita mbireka kujya ngendana nawe ariko na n'ubu biracyavuga niba nzakora iki kandi nta kintu cye nzi habe nibaza mu rugo bakavuga ngo hano ngiye sinamenya ngo naguhakanira gute urumva inda yagaragaye kandi bakaba bavuga umuntu runaka bakazaza kukureba niyo bamubwira uzirukanga uteze ibibazo mu rugo ahubwo ikintu uzakora uzagaruka ikintu nk'icyo niba wirukanka hakoreka nkubwire ubu iyo umuntu yifashe akavuga ati uriya mukobwa wamuteye inda nkaho ujya kuyimutera agufatiye ukuguru cyangwa se yaje bahagarara hejuru akabireba ngewe buriya abantu b'iki minsi basigaye bacana urabahagarara nyine umuntu umuganira kanaka wamuteye inda yafite ikibazo ati ni kanaka wakimuteye kariho karavugwa none se nimba barakubonye mugendana nta nda afite icyumweru kigashira amezi agashira bakaza kubona afite inda bumva bakekane nta wundi babonanye bari kumwe nawe reka mubwire sinzi ikintu nzakora ni ukungirira. Mbwira nyine nimba wowe wumva mwana. Gusa njyewe umwanzuro nari nafashe ni uwo kumucikaho nkamureka akajya yigwanaho nanjye mwigwanaho. Yenda abantu wenda bakabona ko tutakigenda kugira ngo tujye abantu, ariko noneho itegeko rirahari kandi noneho nimba n'ikintu cyaragaragaye kumpamagara bikaba ubwo agiye kukubwira yuko inda nimba uzi ko mwabikoze na fone ngiye kujya ndeka nkugire inama mwana wanjye, nimba uzi ko mwabikoze rero shaho wowe ntabyo twakoze nicyo kibazo, ntabyo reka njye sinzi no gutera akabari. Wigeze guhura nawe, wigeze usanga bari kumwe, keretse niba barahuraga nijoro akaba yarabimishe. Nimba ntawe rero teganya yuko nawe urimo hagati aho, burya rega iyo ibintu byageze mu baturage ngo nandore ivugira ubusa, ariko yivugira ubusa, iyi ngiyi yivugira ubusa. Njyewe ni abayobozi nibaza, umva niyo uzaba uri mu nzu, umva niyo uzaba uri mu nzu, reka rero nkwereke ngiye gucika inaha, urumva azarinda abyarana atari inaha, ku buryo wenda wewe uzavuga ati umuhungu yaragiye kuva kera kandi yagiye inda itari yagaragara, none dore imaze kugaragara, yagaragaye atari inaha, arinze anabyara atari inaha. Umuhungu rero barakundanye ahita agenda, ibyabo sinigeze nabimenya cyane, gusa ngenda akeka yuko uyu mukobwa yaba abeshyereye umuhungu. None se ngenda acika inaha amafi, ucika inaha se kubera iki? Nimba ntacyo wishinja ko ibimenyetso bigaragara n'ubundi anavutse yakigaragaza, anageze ajya si imyaka 25 umuntu agenda akajya n'ubundi sindabyaraho ngiye kwemera umwana, inda izakurikira hariya ari sawa, ngiye kwemera umwana azaze mubatunge, inda izakurikira hazaba ari iyanjye, hanyuma nemere nderera abandi nk'uko babivuga ngo nderera abandi, nanjye ubwo nzagiye muri nderera abandi, ese ko umwana atari uwanjye. Njya nkugira inama nyinshi ariko naba atari uwawe hari ibimenyetso byinshi bizagaragaza yuko atari uwawe, hari nubwo bagenda bakabapima bagasanga mudahuje DNA, aho ngaho bizahita bigaragara ko atari uwawe, rero wikiruka ahubwo niba icyaha cyo gushinja ndagenda mubwira ahubwo tujye kwipimisha wenda nsanze atari byo koko nakicara nkadamarara nkanatuza da cyane, ubu ngasigara nuje nkumva ahubwo reka nkubwire wowe tugenda duteke, ndumva nkumbuye n'ikiro cy'intuza kimwe cy'akabenzi, hanyuma rero wongere inama y'icyo gukora, ibi bintu ngiye ubwira rwose inama nta yindi ni ugukomeza ukanekera neza, byarangira ibibazo byazaza ukabikemura neza nk'umugabo umaze gukura, yaba ari uwawe ugashaka ukuntu mubana. Nta kibazo hanze ariko gereza turabikemura.